ateze kandi no byinshi ora kuba nafite uburyo nabikubwira ngo byumve cyangwa uburyo nabikoramo ngo mbikwereke sibyo bitewe n'amagambo barumvishe menshi gusa ngiye ukuri kwanjye ni kumwe nuko ngukunda kandi byukuri tutega motari mbaba dija na ibintu bya motari bro amafaranga asigaye agukira igita none se nta mafaranga ufite fine Kutari kunsuza neza usigaye wirata muri iyi minsi amba ha mega urinda kwirata se neza cyane saba nonese fresh ari bese kucyambaye ni foma nago ubona ku weekend yatangiye nabikuramo mu kanya mpande ndagira ngo swe twe turi gupanga deals ifatika wowe ura wacyambaye ni foma ariko urabizi ko tuba duhanaga ari gutandutira hamwe tugata tugenda umbe umbe yese kuna gushaka gahobwe erenise umba se dukumburana nyine ubu Ja, das ist komisch.